Karori se? Kwa Karori, kwa Karori, kwa Karori. Karame. Ego, si warura makuru? Meza. Makuru gawe mwa? Meza. Ego. Niko se nyoko sari? Ari mu nzu. Ego, wamumpamagarira se ko Mama, mukeneye? Mama, mama. Ndeba da. Ni muzehe. Ewe we, amakuru? Susari swari he? Papa yagiye mu kazi. Ewe we. Ni meza. Ewe we, ninde si Muraho neza. wakuhaye? Ye muzehe. Uraho madamu? Ni amahoro. Makuru gawe, makuru g'iminsi? Makuru ni meza. Ewe we, nuko. Ayanyu se? Yawe we, kugira ngo si twebwe ntitumeze neza? Tumeze neza. Reka nkuzanire agatebe wicaye. None se, ewe we, use uyu ni umwana wawe? Yego, ni umwana wanjye. Cyangwa ni umwana wawe? Yego. Nzanira agatebe nicare. Reka nkakuzanire. Ewe we, amakuru ka amakuru ya Karori? Amakuru ye ni meza. Ewe we, ameze ate? Ntabwo duherukanye mbese mwa, ngo ni umubyibuho ufite. Niko. Umusanga ahangaha se nawe ko aba yagiye? Navuze nti kajye gusura bari abaturanyi, hari akantu nari nje kubati. None se madamu, ewe we, makuru? Amakuru ni meza. Ewe we, none se nari ndi kureba uno mwana, none se umuha ibiki? Muha ibiryo nk'iby'abandi bana barya. None se ubwo arya bya mayoneze, ariko bya bindi byitwa bya mayoneze? None se muzehe. None se ubwo umwana ni uwawe? Yego, ni uwanjye. Ese nagira ngo nkubwire gutya ko ari uwanjye? Ese ni ubwa mbere umubonye hano? Munsi nsanze yicaye hano, mbanza kugira ngo ni imifuka itandatu ya sima mwagirikiranyije. Oya nawe. None ga n'umufuka Ntangiye kuganira nabi. Fata umuntu ukabaho ni imifuka ya sima. None se ubwo umwana wawe ni wowe wamubyaye, waramubyaye? Ariko se muzehe, uragira ngo nkubwire ngeze? Ego, ni se Ese ubwo hano waramubyaye? ndekera umwana. None se ubwo wabyaye bakubazi se? Barakubazi? Se muzehe, Ewe we. wari uje kureba iki? Uje hano uje kureba? Ninje kubaramutsa, makuru ya Karori? Nuko uraturamukije, ngaho genda, ariko ureka. Ego, none se mbwira, umwana se ubu yasurutse mu nzara mu gitsina, yavuye he? Se aho yavuye hari icyahasigayira? Nimba barakubaze baraguhemukiye, barakubaze ndimwe bakayishira hariya, indi bakayishira hariya. Ako se wa musaza, Wakureba uzanye hano n'amagambo cyangwa uzanye hano no Wakureba yasanga Ikirayo ndatangira no ubwo kumenyera he. Navuze nti maze iminsi nagera kwa Karori, ndavuga nti si kwa Karori. Nese ubwo umwana mwamuvanye he? Ni ubwa mbere Wajya mubonye? wiyubaha. Ni ubwa mbere mbonye uyu mwana. Ese umwana ko yabaye umwana? Nese ubwo afite ibiro magana angahe? Ibiro afite Se se mama, birakwiye? wakwirukanye n'umusaza? Se bakarindagira aranyirukana se kubera iki? None se utangiye Nese guseka? n'umwana se afite ibiro bingahe? Se afite nk'ibiro 600. Ngo ubimaze iki se? Ewe we, nese ubwo mwa kuwarengana? Ako se wamviriye ku mwana? Sajya. Yarenganye iki? Yigeze agutakira? Ni ukwirwa yegamye Umwana wanjye hanze. yigeze agutakira? Ni ukwirwa yegamye. Umwana wanjye Nese uramubaza. ubwo uyu wamupima ku muhanda se apima nka metero zingahe? Nese apima nka metero zingahe? Babarira usohokera ahangaha. None se Oya. n'umwana wawe? Ese, uyu N'umwana musaza wawe. wajya ugerageza ukiyubaha. Si wamamagariraga ye Karo? Karori, Karori. Karori we! Ntawe uri hano. Nusi navugaga. Sohoka rwose, uzagenda muzahure n'ahantu Nusi hatari. ko nari nje gutira intuzi. Nuze ugenda urebe ahandi hantu ujya kuyikura. Ubwo wanyiza. Nanga agasuzuguro muze. Wankiza simufite sekuru? Nta sekurume dufite. Yahene yanjye yarinze yahindi wa muhungu wanjye yahiritse ku nguru. Nta sekurume. Navuze nti kwa Karori bari bafite ihene, ibyo aribyo byose ntabwo baburamo nuzi wa mwana wanjye witwaga Bihene yanguriye ihene mu minsi yashize, none ihene nabonye yarinze, siko bafite naherutse mufite ihene, avuga nti si bwose abantu mufite sekurume, sekurume ntabwo mugifite. Navuze nti siko niho hene yanjye yarinze. Ndavuga nti wakubika ikoni Ariko kwa se Karoli. muze wakwiyubashye? Ndavuga nti nuhisemo. Nawe urimo kurengera. Nese kuno mwana wawe yagusigiye? Ese umwana ni Se yapimaga ibiro bingahe harimo? Uyu mwana? Ubona yavutse akagira ibiro 600, ubwo ukimutwite waragenda. Wandekeye umwana. Nese waragendaga? Birakureba. None warashoromboke, warabyaye ushoromboka, muherukana kera ufite umubiri, none wabyaye n'umuntu upima ibiro 800. Navuze ni rero mwese uno mwana wahaguruka mwa si wahaguruka. Ahaguruka ajya hese? Uhagurutse nka kure, ndashaka kumureba ahagaze. Numureba se? Ewe we! Umukomeretse. Ewe Kurusha we! ako se muze wandekeye umwana. Ngo mabere se, mabere ko nyina atayafite, wahaguruka se nka kure. Ako se wa musaza we! Wahaguruka mwa. Wandekeye umwana. Ubwo rero ndavuga nti Umva rero nkubwire ndavuga muze. nti Ibintu waje uje Use kureba koko hano. navuze kuri wahaguruka sha, wahaguruka kure. Wahaguruka se, uyu mwana ahuriye n'isekuru uje Ariko kureba? mama, reka amaguruka akire amake. Ewe we, co ngaho rero kwavamo amaguru 6 y'abantu bazima. Mwese ubwo umwana wawe ni muzima? Ewe we, gukandagira wagira ngo ni V8 cyangwa se DP. Ego. Mureke ndekere umwana. Mwese rwose kuri mama y'Imana. Isekuru bayigwaye se? Barayigwaye, nta sekuru Ewe iri we hano. Utsi ugura inyama, teka inyama mwa. Ntisi watekaga inyama gute? Sibwo bafite umwana nk'uyu ufite inyama tu kamugaburira Ese izindi wandekeye nyama? umwana. Sohoka. Mbe mwana, hasi kuri mama ugena. Muze, nakurambiwe. Mwese ubwo muri abana nari mvuze nti rero Ako se uyu musaza koko, uragira ngo ngukorere? Oya, navuze nti Ukeneye gutera amahane Reka njye mu rugo kureba rw'abantu. ahandi. Reka njye Genda kureba rwose. ahandi. Sohoka rwose, inzira yakuzanye. Nsubize Karoli. Ngaho ihute. Mubwire ko Ndamusuye. namusuye. Ihute nyine. Ewe we! Nkubone ureba. Bayi mwa, suhuze siko makuru ngo umugore wese sigara amahoro, sigara n'amahoro ga. Cyangwa aho ugenda turayasiga. Sigaraga amahoro. Si uwo mwana, ni si waramubyaye, ni uko yitabye karame, yatitaba karame sinere kugira ngo ni umuntu. Ayi rero bayi wa mugore we, nsubize Karoli. Karoli umubwire ni sinaguheruka Ese kujya nyine genda, ndabikora. Wa mugabo utepfa karamudiriganya niho twajyaga duhurira na Karoli. None Karoli wagira ngo nta kihaza, wagira ngo asigaye yarahinduye, yagiye kwa mugabo muri turi niho yagiye. Ngaho cyo, ngaho genda nyine. Ndamudiriganya na manzi se mumbarize nti nimugoroba muhure na muzehe kwa ndamudiriganya si kuko tamarisha umwuka wanjye w'ubusa uze kumumbwirira gutyo. Urumva ngaho musigara n'amahoro ganyu, baye mwa. Bye. Yego, ngaho sinziraga ku manywa. Bye. Uzi koko ko iyo utiyubashye n'abantu batakubaha? Ubaraza ntukiri umwana, ubaza uko igise kiryana. Mwana, uriya musaza, Imana izagufashe ntuzagaruke hano. Mwana wihangane, bampa icyo kirahure n'ibyo. Hangane, mwihorere, sibyo? Aho ubu waza kuraba ibyo mama yatetse. Mama, birayi batetse. Makuru gawe mwa. Ewe we, naturutse ahantu hose nabuze amayinite. Namanutse hariya hepfo mu matarasi kureba wa mukobwa ucuruza amayinite, nyurana na mu isantere, ahantu hose mbura amayinite. None se wowe uraga afite amayinite? Wowe yamasi, ndashaka guhamagara Karori. Yari yambwiye ngo Karori afite imfizi, none rero ndagira ngo njye kumutira imfizi. None ihene yanjye ihene turamuzi yanguriye ihene, none ihene rero yarinze.